Muhoza yajyaga kubitwa umugabo akamukubita rimwe na rimwe tukanatabara. Muhoza ati bijashoboka ko ari cyo kintu rimwe na rimwe nacyo byamurambiye akigendera. Byaba atari ugusebya akaganga cyose byigeze kubaho. Abaturanyi ba Muhoza na Kaganga rero mujye murumva yuko ndeka nceceke. Muho mu rushako rwawe ni cyo kintu wumva kugeza kuri uyu munsi wicuza? Niyo mpamvu. Hanyuma se Muho, umunsi wa bucya Bonanibo niwo munsi wafashe icyemezo cyo gusubira mu rugo nkuko n'ubundi yabitubwiye. Bonani yari yabaye. Bonani yari yabaye. Ariko nyine naraye mbitekerezaho bitewe n'ibyo nari nahuye nabyo. Kuri Bonani rero nibwo nafashe umwanzuro. Mbura nyine nabwo ntibiri bukunde. Ngo meza nyine kwijirisha no kwirengagiza. Bonani yarangiye. Ngo nafashe umwanzuro. Hanyuma kubera iki iyo Bonane yatubwiye ko yagusabye imbabazi kugira ngo ube wareka gusubira mu rugo ku makosa yari yakoze? Yatubwiye nawe ko ari amakosa akomeye mu kiganiro twagiranye, ariko agusaba imbabazi uranga ufata igikapu n'ibintu byawe byose ndetse n'umwana uragenda. Umugabo murabanye murakundanye mu mazina amezi 11 ni make pe, urukundo ruba rukiryoshye cyane. Uramubwiye uti iki kintu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu inshuro 10 zirageze ndetse ufashe icyemezo cyo kugenda. Abagabo mwe mwateze amatwi mu kumva koko kugira ngo nkubwire uko nekereje ko wenda nshobora kuba narabibabwiye bikananirana. Nta kibazo reka tukiveho. Ntago biba byiza wa mugani kuba twateza umuntu akaga. Ntago bamwashangaho kugira ngo tube twabateza akaga mu mwanya muto ati niko mwana wacu iki niki ibintu nk'ibyo ngibyo birwanyiriza kure. Agomba nshaka ibintu nk'ibyo. Hanyuma hari ikibazo nabajije nanone ko igihe mwashwanaga mushiki wa Kaganga arahari nibyo? Nibyo. Ndetse njyewe rega ari wowe ari we ntawe ushaka kuduha amakuru, ariko abaturanyi banyu njyewe bambwiye ati Muhoza yari yaragowe. Nawe nawe mubwiye nuko njyewe nabwiwe ati Muhoza yari yaragowe ati ndetse icyo gihe mushiki yamubwiye ko hari amakosa yagukoreye. Yego. Hanyuma we ko yabiduhakaniye akatubwira ko mushiki we atigeze akurengera. Ase Muho ko numva ko ufite urwango rwinshi n'uburakari. Nta by'urwango. Hanyuma abyibuze Muho rimwe na rimwe ujye umuhamagara ukamubaza amakuru, ukamuga amakuru y'umwana, dore mufite umugozi ubahuza. Niyo mpamvu ibyo mwigirishwa umwe yavuga ngo nye undi ngo nywa. Shamana yanjye Muho ngiye hari n'ibintu rwose nkumva biri kumbabaza n'ukuri kw'Imana. Hanyuma hari ikintu nabonye ubwe yivugiye, ntago ndi kumuremera, ko umuntu witwa Keza Sandrine ari we wabara abasenyeye ngo wabateranyije. Byaba ibyo binari ukuri? Hanyuma murumva mutari gutera umwana igikomere? Igikomere kuko tuzamusobanurira impamvu. Yasha kurizeze nshawe n'ukuri umwana ni mutoya. Iyo numvishe ngiye ibintu nk'ibyo mba numva mbabaye n'ukuri kw'Imana. Ari wowe nakuganirije ku giti cyawe, ari Kaganga nawe namuganije ku giti cye. Gusa ahantu utandukaniye na Kaganga kamakubwire Muho, I'm sorry to say this, Kaganga we aricuza, afite nyine we kuvuga ko ari kwicuza kuba ari kubaho nabi muri iyi minsi. Hanyuma Muhoza we ati ngiye gusubirana ntibyakunda. Ari naho bamwe bari bushobore kuba bagutera amabuye atese nimba umugabo yicuza umugore akaba adakeneye no kumwumva, muragira ngo byose bibazo? Oya, wanera amabuye we rwose nta kibazo, n'uwambwira nabi cyangwa se wagira ute nta kibazo. Ngewe niteguye kubyakira kuko ntago bazi icyo dupfa. Kaganga yaza akavuga ibye hano mukumva ukuri kwe, nanjye naza hano nkavuga ibyanjye mukumva ukuri kwanjye. Ubunera amabuye rwose nta kibazo. Nibihe turi abageni. Ibyo bintu numva nibuka, ibindi bintu nibuka nkumva ndabikumbuye ni ukubona Megan ari kumwe na papa we ko yajyaga amwoza. Ibyo nyine nkumva biranejeje. Rimwe na rimwe nyine hari utuntu yajyaga amfasha nkumva nyine ndanezerewe. Nongera nkubwira kandi ukeneye ibyo kurya by'amoko yose ndetse n'ibyo kunywa wagana John Step. Nakubwira ko dufite ibyo kurya byiza ndetse n'ibyo kunywa by'akarusho, ikawa nziza cyane. Dukorera hano Kimihurura hafi y'agasoko ko mu Rugando by'akarusho, kandi dufite ishami hano Igikondo. Aho waba uri hose rero nta mwanya ufite wo kujyayo, twagukorera delivery kandi bikakugeraho mu buryo bwihuse.
udukeneye rero waduhamagara kuri nimero 0786 22 20 cyangwa se ugahamagara 079 20 52 317 nkubwira ngo uzaryoherwa kandi abashaka kumbona nzi neza ko nimugana John Step muzahansanga kandi muzishima. Gasaro TV. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho merere mu mpande zose z'isi turabasuje cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange turabakunda cyane kandi comment zanyu turazibona umunsi ku wundi. Ya ni ingenzi umunsi kwakiriye rero sara umuntu utamuzira muhoza wa Kaganga. Abantu benshi nagiye mbona abayandikira cyane cyane aba diaspora muhoza uzamutumire umutubariza ibibazo sha mfite ibibazo byinshi kabisa. Basi mumbabare mumbaze duke. Ndakubaza dukeya ntago ndi bukabye mu byo abakunzi bawe bifuje kumenya ndetse ikiganiro cyari kigoranye ariko nshimye Imana yuko noneho tugikoze muhoza. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Ariko imbere na mbere ngusabye imbabazi. Uzikize. Abizi nyine akabazo twagiranye. Oya nabirenze rega batajyaho nakadanje ni ikiganiro kitari kiri gukunda namusabye ikiganiro amgatinde kwitekerezaho mbedese kuza muri media kuko ndacyafite agahinda kenshi kandi koko muho birumvikana urabiswa nakumvishije ntago wa mugani mudu burima ko kanya ibibazo kuituza muri media rimwe na rimwe ubutari yakira ufite uburakari rero ndakumva ngewe ndakumva rwose 100% niyo mpamvu ntago nakurenganyije. Yego nyine wambwiye ko nta kibazo akongeye nawe ati bura this Sunday nawe Sunday naga kubona ubabaye. Oya nukuri kw'Imana ntago nababaye pe nese nusko twakomeje kuvugana n'undi ngisanzwe. Nyine twarakomeje ariko hari ukuntu umuntu arenza. Ako ngiyewe nahoranaga ikibazo nk'abatisha this Sunday nabura mfite ikibazo. Yego shano kuri ntacyo wari umeze neza. Shameze neza. Kusa neza cyane. Urakoze. Sha base kuza kundebera kabisa uyu mudamu kuntu ari gusa ewana yambaye neza arasa neza muramubona rwose kakeye. Ibanga nirihe? Hari umuntu wambwiye ngo shango naga ari gusa ngo wanze ufite umuntu uri kukwita. Shaka bisa najya kwawe kukavuga. Ugiye kuzamuka. Ngo nago ufite umuntu uri kukwitaho nyuma y'agahinda. Oya. Riga nyuma y'agahinda azana ibisubizo. Amen. Ariko na Megan yabikora. Na Megan n'Imana yabikora. Abo no bantu b'ingenzi burya iyo umubyeyi yamaze kubyara umwana bari byishimo bye n'Imana navuga ni mama wa twese si byose cyane rwose. Niyo mpamvu rero ujye ubabwira uti nibanga ryuko Imana ari inshuti yanjye. Nibanga ry'Uwiteka. Hanyuma se muho amakuru y'iminsi myinshi cyane waherukaga hano kera kabisa. Twagwerukaga ku bukwe nyuma y'ubukwe yego twabasuye mu rugo. Sha bungubu nyine meze neza ndashima Imana n'abantu bake. Amen. Abo bantu bake rwose bakomeze batube muhoza yishima. Abo bantu nabingenzi. Yego sha. Aho bari hose ndabasuje ariko hari n'undi muntu nsuhuje maje no gusaba imbabazi. Mutaza kugira ngo nibindi bindi. Ufite ibibazo bite n'ikintu ugiye kuvuga. By'abantu uri kwaka imbabazi benshi. Ndi hano atazi ko ndi hano. Nagombaga kwakurushya. Kubera icyo utarwatse none? Haje kuba akabazo ko kuburana ku murongo. Umutwari wawe. Muki? Naze mbana nawe. None ninde wundi ugomba kwakurushya? Ari mbizi kuri bumbaza umuntu. K'ibintu bikomeye mwa? Gute? Ni mama? Yego. Neza ko mbona uri kundeba. Reka duhita tubireka. Kuko mama we ni bisanzwe rwose bamuhoza numva iki kiganiro ndabizi kuzi ko muhoza kuri ibiganiro. Ahubwo wenda hari someone behind ashaka hari umuntu uri inyuma. Nta muntu uri inyuma nawe. Icyo tu. Reka ngire ngo wamugeni. Oya shangwa. Shamo naga ari gusa ariko gusa pe ni byiza. Nuko nyine hari imisembyero ako kanya kugira ngo nyine nawe numve comment zawe. Aha uwo muntu turamusuhuje hari hose. Mama wanjye. Tumuhaye icyubahiro akwiye yaba ari mama yaba atari mama nta kibazo. Hanyuma muho ubushize twakoranye na Kaganga ikiganiro ari naho benshi ndikiwe n'abantu benshi cyane pe. Hari n'umama wanyandikiye Kaganga we nabimubwiye
wo hanze w'inshuti yanyu ya couple yanyu ambwira ati mfite agahinda gakomeye ndi kuryama sinsinzire kubera bari abana tinagize agahinda kenshi cyane kira kiganiro cyakiriye gute rero kira kiganiro se cyakiriye nk'ibisanzwe nkuko nakire ibindi bura nabirenze ariko ni byiza mama turishimye kuba uri guseka uyu munsi mu minsi yashize Muhoza ntago atari kuri kamera ntago yasekaga pe yarabayeho ubuzima bw'umubabaro ariko turashima Imana uyu munsi byibuze kuri guseka nyine uba ugomba kwiyakira ukumva ko ibintu byose bibaho kandi nta kibaho nyine ngo nikitugereho yego ibibi byose bitugeraho twebwe abana b'abantu n'ibyiza bitugeraho kuko nta kibi kizagwa ku giti nta n'ikiza kizagwa ku giti abantu twese hari ibyo Imana agiye itugenera kandi nimba aragennye ko weho Sandrine uzabanza kwishima nyuma ukababara bizakugeraho ariko nimba naragenewe kubanza kubabara nyuma nkishima nabyo bigomba kungeraho nkabyakira cyane hanyuma muho benshi nabonye bafite amatsiko y'ikintu cyatumye uva mu rugo hari bamwe bavuze ko ntabavuze ko ushobora kuba warateye imbere ukaba wabona ko Kaganga atari cyo gihe cyo kubana nawe ukavuga ngo reka ngende ese byaba ari ukuri ntago ari ukuri hanyuma ni kintu cyatumye ufata initiative yo kuva mu rugo rero Sandrine icyo gihe cyo kuba twabishyira hanze ntago kiragera kuko numva ko ngiye atari ngombwa kuba nabishyira hanze ngo mvuge ngo byagenze uko wapi ntago icyo gihe kiragera yego we nashaka kubishyira hanze azabishyire hanze ariko ngiye ku bwanjye numva nta cyajya hanze kinurutseho hanyuma tureta twibaza ese Muhoza gufata icyemezo cyo kuva mu rugo ukagenda nuko hatari byo mwumvikanyeho ABCD nkuko udashatse kubitondora nkuko tubwiye hari ibyo nge nawe mutumvikanagaho byabaye ngombwa ko nyine ngiye mfata umwanzuro nkaho gatereka nigendere siyanyirukanye yego ntiyanyirukanye ngiye nafashe umwanzuro ndavuga ati reka nigendere hanyuma se umuntu atakwirukanye muho bigatuma utakihangana ugahita ufata icyemezo cyo kwigendera erega buriya umuntu ajya gufata umwanzuro wo kugenda hari uko nyine amajije kunanirwa kumva ko umutima wiwe nyine nawe utameze neza kuko ntabwo ikintu kiba ako kanya ngo umuntu avuge ngo ndagiye ababyumva rwose n'ababibona kuri abumve ko ngiye ntahise nifata ngo mvuge ngo ndagiye ahubwo ni ikintu kiba kimaje gusaza kikagera igihe noneho umutima ntubashe kwiyakira simbivuze uku wenda ngo bagire ngo se niwe munyamakosa gusa nanjye nshobora kuba mfite amakosa ariko amakosa ntarajya hanze ushobora kuba ufite amakosa n'ibyo ariko iyo uza kuyagira sibyo Kaganga ari kukubisa rero kuba we warabubishije hari igihe wenda nshobora kuba afite amakosa make akagira menshi kuko wenda iyo nza kugira menshi yari kumunga ariko kuko yagize menshi njye naramuhunze hanyuma muho turahita twibaza iki kibazo hari muri verisiyo yavuze ko umuryango wawe bamubwiye yuko bazamuca amaguru ndetse ari musaza wawe wabimubwiye ko azacibwa amaguru bamwe bahita babihuza tese niba Muhoza mukunda kuki atasaba imbabazi yumve yuko umugabo afite agaciro ahubwo bakaba bashaka kumugirira nabi ndetse hari n'abanyamugira inama uzishinganishe se nimba byarabaye iwacu n'abicanyi bahari kandi nta n'abakibaho muri iki gihugu noneho nawe nimba yumva ko babivuze kuko babifite ku mutima azahagera rebe buse kaza muri karitsiye nuko bayoberwa ko bahari ariko ntabwo abazije gucyura umugore we none se babivuze kuko azabaje gucyura cyangwa babivuze ku bw'ibyo bari guteranamo amagambo yari kuba aje kukureba mu rugo aje kugucyura aribwo bwo bavuga tujye twubahana sibyo yego abatonya tumenye ko abakuru tugomba kububaha n'abakuru bamenye ko abatoya bagomba kububaha cyane rero sinumva ko ibyo wenda nimba byaravuzwe ari ugupfa kwidumbukiza ngo umuntu abivuge ahubwo biterwa n'icyubahiro gike hanyuma kuba nyoko bukwe yaravuze ko naza kugucyura atazakomeza yitwa umwana we ibyo ntago mbizi kandi ari umugabo wawe wabitangaje ashobora kuba yarabivuze kuko babivuganyeho ariko njye ntabyo nzi we ntabyo yakubwiye ntabyo nzi
hanyuma tugahita twibaze ese muho kugeza iyi saha turabizi muri abantu mwarwanya intambara n'imiryango kubera iki ari nacyo abantu benshi bibaza kuri uyu munsi mwabashije kuba mwaha imiryango agaciro kurenza uko mwaha urukundo rwanya agaciro. Sandrine reka nkubwire ntabwo imiryango ari twubakira sibyo twebwe ni twebwe tugomba kwiyubakira ariko iyo hajemo kumvira agasozi nabivuga nk'agasozi simvuze umuryango ngo mwita agasozi ako Sandrine ngiye ninkumvira nkaduko nakumvira umugabo wanjye ntago byakunda cyane kandi we ntago uzanyubaka ntago nzatandukana nawe ngo wewe unshake ahubwo ngiye kintu numva ko nuko abantu bacyubatse nuko ngiye narasenye oya ntago asenye narasenye kumwe nawe haracyari ibyiringiro ariko ko mwanasubirana simbizi se ko wabirakariyemo jewe erego uracyari muto abantu bashobora gushwana c'est normal ni ibintu bisanzwe ariko bakongera bakicara ubundi turapfiki ko turi gupfa amafuti turi gupfa ubusa twongere tubisubiremo tugane kandi muho nicyo twese nzi ko twifuza. Sandrine reka nkubwire mfite uko nena ukagira uko uteye kandi buriya impamvu wenda uri kuvuga uko nguko nuko wenda utari wahura n'ikintu wumve ko kikumunze umutima. Hari umuntu utarababara ku isi se muho nawe utarababara ariko hari igihe ubabara ukibaza nimba ari cyo waremewe yawe. Ibyo rero iyo uhuye nabyo we Sandrine uramutse uhuye nabyo ushobora gutekereza ahubwo none ukumva ibintu byose byo kwisura byanze ukareka kwanga ikintu kimwe ahubwo ibintu byose ukumva warabyanze. None se agusabye imbabazi uracyari mutoya ufashe initiative yo gusenya mwari mu maranya ry'amezi 11 nta n'umwaka urimo kandi nawe yavuze ko yagusabye imbabazi pe mugore wanjye naramwinginze musaba imbabazi ku makosa yanjye nawe arayemera. Ni ikihe kintu cyakubujije gutuma oya wiseka kubabarira buretse gato ndakubaza kuki utigize ubabarira uvuga uti okay umutware wanjye ara amakosa yakoze ya BCD iyi saha ngewe nkagasaro sibyo turi inshuti mu buzima busanzwe ushobora kuba harayo nzi ariko atari ngombwa ko uyu munsi wenda yajya hanze wamugana igihe nikiragira sibyo ariko kubera icyo utigeze ugira umutima ubabarira wihangane. Nase utekereza ko ntigize nihangana cyangwa simbabarire ntago wihanganye kuko warahukanye nase uri mu mutima wanjye urabizi nzi ibyo nihangane kandi nzi nibyo nababariye nese niba warababariye kuki mutasubiranye nase uzi icyo nababariye niyo mpamvu nawe twe nyine turi kukubaza ngo ni byinshi hari ibyo utabashe kwihanganira. Sandrine reka nkubwire narababariye kandi nawe naramubabariye aho ari hose yumve ko namubabariye ariko ntago mubabariye ngo nsubirane nawe akomoze kuri seriyeze twose ubu tuba dutekereza ko nukuri kw'Imana muzasubirana bitanatinze ariko urumva nanjye ndi gutekereza ibyanjye nari gutekereza ibye cyangwa se nawe akaba ari waranafashe umwanzuro wo kuvuga ati we sinzasubirana nawe. Erega ntago muzi icyo twapfuye erega twaraganiriye mwaraganira ariko ntago uzi ukuri kwe cyangwa ngo umenye ukwanjye turi kuganira gutya kuko ndi kukubwira ibyo nshaka ariko ntago uzi ukuri kwanjye yego nawe yakubwira ibye ariko ntago amenye ukuri kwe usa kuri kwawe ndakuzi Sandrine menya ko n'ukuri k'umwana wawe utakuzi ndabye ko nanjye ukwanjye utakumenya. Muri make muraducanga mukanatuvanga ahubwo bizabavanga muri make ari naho bamwe bavuga ko mushobora kuba muri prank ngenda bivuga nkuko benshi bagiye bambaza barambwira bati abari abantu bashobora kuba bari mu ma prank mwebwe mutabizi. Uzi se impamvu bivuga nuko tutaje ngo dusesagura ibintu byose tuvugira aho nk'ibisanzwe erega ari bitavugwa wa mugani none se nyine ko hari ibitavugwa kuki bari gutekereza ko ari prank twababwira icyo batekereza yuko muri mu mikino abatekereza ko turi mu mikino sibyo kintu mbabwiye cyo kuba mvugana nabo bo barabizi ko atari imikino ariko kuba atavugana nanjye cyangwa bavugane nabo bazashaka amakuru ahariho hose yaba ku banyamakuru wenda bashobora kuvuga ati dufatanyije prank ariko nekereza ko muri iki gihugu bataburamo nimero bashobora kuhamagara bakabaza amakuru yacu yego bazababaze cyangwa bundi haro nabwo ati nimba uzi ko ngiye nkubeshye jya umpamagara buri joro wumve ko hari umuntu ndi kuvugana nawe cyangwa wumve ko atari Megan uri kuvuga iruhande rwanjye uwo muntu se niyabyemeye ariko ngiye kuri nabaho nuko nta prank ihari.
sinigeze nkora puranka ntabwo naba ndi kwigira kuri ibi ngibi. Wapi. Sha birababaje nyine gutandukana n'umuntu mwakundanye cyangwa se munakundana. Kuba abantu batandukana si uko badakundana nibyo, ahubwo hari ibyo baba batabashije kumvikanaho, umwe akavuga ati reka mbise mugenzi wanjye mbe nanze amahoro, sibyo. Hanyuma muho reka bari we mbyibariza, nawe yarambwiye tuzayibaze Muhoza. Mu makuru make mfite nahawe n'abaturanyi abo mwari muturanye, wenda sinshatse kwa mentioninga kugira ngo wenda mutamenya tese Sandra yabe yabwiwe n'abatuye aha n'abatuye aha. Ndakubaza iki kibazo, harabambwiye ati Muhoza yajyaga kubitwa, umugabo akamukubita rimwe na rimwe tukanatabara. Muhoza ati birashoboka ko ari cyo kintu rimwe na rimwe nacyo byamurambiye akigendera. Byaba atari ugusebya akaganga cyangwa se byigeze kubaho. Nanone hari abaturanyi bavuga ibintu ugasanga nawe nabimubajije hagati aho, ugasanga bari kuvuga kaganga ati yakwita Muhoza, wenda ari babaturanyi b'amagambo cyangwa se bavuga ibyo bishakiye. Ngiye nibariza nyir'ubwite ukuri. Kubimbaza nibyo, ariko nekereza ko ndamutse nemeye cyangwa nkakana hari ibyo naba nshaka kwinjiramo kandi nashaka kwinjiramo. Tukireke rero. Oya ariko utanakubitwaga wavuga uti hoya ntago ari byo. Nyine yego nibyo urumva, ariko ntago nshaka kwinjira mu bintu byinshi. Ese gukubitwa si ibintu bisanzwe? Ntabwo bisanzwe. Ndumva bisanzwe mwa? Birasanzwe. Sha cyo ntago birenze. Twari kuzubaka niba ari kwihanganira inkoni. Sha uyu mugore yashakaga no kubaka, ni kuri kw'Imana. Niba ari no akubwira ngo gukubitwa ni ibintu bisanzwe, nuko yanashakaga kubaka kabisa. Ese kuva kera hose nawe twakubiswe, Sandra we ntago wakubiswe? Oya ariko Muhoza reka nkubwira ikintu, urakubitwa ugakubitwa n'umubyeyi sibyo, ukanakura. Wakura ari imyaka umubyeyi wakubonaho tugendane akavuga ati uyu mukobwa ungana utya sinatinyuka kumukubita sibyo, akavuga ati reka mbyihorere sinamukoraho. Ariko urashatse nyoko aho uturutse ntiyarakigukubita, ugiye gukubitwa n'umugabo mwamenyanye mwese mukuze. Nicyo kibazo rero. Naho rwose gukubitwa umubyeyi we yagukubise ni umubyeyi wakubyaye, ni nkuko nawe Megan yakura sibyo se nawe ukamukubita n'umwana wawe. Ariko gukubitwa n'umuntu uri mukuru yakubwira ngo iki kintu kireke singishaka, ukabyumva uri umuntu mukuru ufite amatwi ukakireka. Icyo gihe tubyita gukubitwa n'izo utakubiswe. Shama wiseka birababaje n'ukuri kw'Imana. Umuntu mukuru arabwirwa sibyo, kamubwira Muhoza iki kintu kirambangamiye kirambabaza, tukiganireho dukora iki, dufata umwanzuro wuye. Ese muho niba ugenda ugataha nijoro k'iki kintu kimbangamiye sibyo, ukaba wamenya ngo kubera ko umugabo wanjye iki kintu akimbwiye kabiri gatatu, reka dushaka uburyo iki kintu tukireka sibyo nk'umuntu mukuru. Ariko kuza ngo ni kwa mugore nakubwiye ngo ujyuhisha saa 4 za nijoro bitarenze saa 4 pa kubiturushye ku muntu mukuru, ntago nyine ntago ari byo. Tubifate nko bitabaye kandi si byabaye. Sha abaturanyi Mana yanjye, abaturanyi ba Muhoza na kaganga rero mujye murumva yuko ndeka nceceke. Muho mu rushako rwawe ni cyo kintu wumva kugeza kuri uyu munsi wicuza? Mana we ibi bibazo nabibajijwe kenshi. Hari nandi abikubajije? Hari icyo nabajijwe ariko ntago gihura n'iki. Buri munyamakuru wese abaza ibiki. Uko nkubaza si ko wajya kwindisha umunyamakuru akakubaza. Mu rushako rwanye si cyo nakicuza. Se ni kera. Ndumva mu rushako ntacyo. Urumva rero nimba nta kintu ufite wicuza biranoroshye kuba wababarira, kandi nibyo bintu twifuza. Hanyuma se kubera iki wumva ino saha mu umutima wawe usa naho kuba wahennye niko bavuga? Ase utwo tunuri kushyamo ko dusekeje, ukumva ko wasubirana n'umugabo kuki wumva bigoye? Impamvu bigoye nuko nari kubyumva. Hako nawe ushaka kufunza umutwe. Ushaka kufunga umutwe kabisa. Ati impamvu bigoye sindi kubyiyumvisha ino saha. Rega Sandrina ntago ari ugufunga umutwe, ahubwo biterwa n'ibihe wanyuzemo. Kuko nanjye nimba naranyuze mu bihe byiza nakunsha n'ubusimba nyiraha. Sandrina ntago ukiri kunyumva muri Kicukiro.
ahubwo impamvu nkubwiye ko nyine ntabwo mba ndi kubyiyumvisha nyine ngo mbikurure neza niyo mpamvu. hanyuma se muho umunsi wa bucya bonanibo niwo munsi wafashe icyemezo cyo gusubira mu rugo nk'uko n'ubundi yabitubwiye. Bonane yari yabaye. Bonane yari yabaye. Ariko nyine naraye mbitekerezaho bitewe n'ibyo nari nahuye nabyo. Kuri bonane rero nibwo nafashe umwanzuro. Mbura nyine nabwo ntibiri bukunde. Ngomeza nyine kwijirisha no kwirengagiza. Bonane yarangiye. Ngo nafashe umwanzuro. Hanyuma kubera iki iyo bonane yatubwiye ko yagusabye imbabazi kugira ngo ube wareka gusubira mu rugo ku makosa yari yakoze, yatubwiye nawe ko ari amakosa akomeye mu kiganiro twagiranye, ariko agusaba imbabazi uranga ufata igikapu n'ibintu byawe byose ndetse n'umwana uragenda. Impamvu kuki byibuze utagize impuhwe ucumuriza? Rega Sandireka nkubwira ari igihe umuntu agusaba imbabazi ku kintu wari umuheraho imbabazi. Kandi Sandireka nkubwire nawe ari wowe umwana wakajya hora atakerewe buri ku ishuri buri munsi kandi ubizi ko bisi imuzana ikamusiga ku gipangu. Noneho kugira ngo yinjire umwana akikatira buri munsi akagusaba imbabazi. Sandiri wageraho ngaho karambirwa. N'urwo rugero ntanzemo ariko ntago ari byo. Sandiri ugeraho ngaho nyine ukarambirwa. Ntago nose Sandiri ntago nanjye nishimiye kuba wenda umwaka warangira naho usangiye n'umugabo wanjye. Ntago nifuzaga ko umwaka warangira ntandukanye nawe ngo nangire undi ndi mu buzima bwanjye nyine. Ibyo ntago nabyifuzaga, sinari nanabyishimiye. Ahubwo nuko ari ikintu ubona nyine kitazahinduka. Ukabona ni karande ku muntu. Karande nayo mera kibaho. Ibaho cyane. Akose yari ikintu ntajya numva. Ntajya nshyikira mu bwenge bwanjye. Umugabo murabanye murakundanye mu mazina amezi 11 ni make pe. Urukundo ruba rukiryoshye cyane. Uramubwiye uti iki kintu rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu inshuro 10 zirageze ndetse ufashe icyemezo cyo kugenda. Nk'abagabo mwe mwateze amatwi mu kumva koko. Ndetse n'abagore. Hari n'abagore batumva ushobora kubwira umuntu iki kintu kirambangamira mfasha ukireke. Ejo akongera ejo ndakongera kandi ari n'ikintu kibi. Cyangwa se cyane abasenyera cyabateranye. Erega bundi bajya bavuga ngo ubwira umva navunika. Ariko ari igihe ubwira uwumva none akakuvuna. Ibyo rero biri mu mpamvu yatumye mfata umwanzuro. Kandi nayo mpamvu nkubwira ati sinabyiyumvisha kumva ndi kumbana nawe kuko njye mfite ibikomere byanjye. Nawe afite ibye mushobora kuganira akakubwira ibye ako nanjye nakubwira ibyanjye ushobora kunshyigikira kuko ndi kukubwira ibyo utazi. Nawe ukamushyigikira kuko ari kukubwira ibyo utazi. Ariko ukuri kuri muri twe. Kandi n'umunyamakosa cyangwa se n'uwabangamiye ndi umunyamakosa ari muri twe. Nta muntu udakora amakosa wa mugani muho. None is perfect. Ariko rimwe na rimwe wa mugani hari amakosa barenze. Nta muntu udacumura twese n'intungane bwira 17 ariko hari amakosa umuntu akora byo akarenga ubwenge bw'umuntu. Gusa icyo nakwisabira muho uzicara utekereze kabiri sibyo? Se Sandiri utekereza ko reba hashize ukwezi dutandukanye. Ubu ntago ndatekereza. Oya buretse mbanze nkubwire sibyo? Buretse mbanze nkubwire uzicare urebe ngo ese Kaganga mu mwaka twamaranye sibyo? Nimba yarakoze amakosa mu mezi 2 ese andi mezi 9 yose yari amakosa sibyo? Noneho urwa rukundo wamukundaga rutume byibuze bya bibi sibyo utabibona sibyo? Uvuge ngo kubera yuko wenda muri cyo gihe twamaranye kinini yankoreye ibyiza sibyo? Reka nihangane nongere ngerageza andi mahirwe arashoboka sibyo? Kuko sinekereza ko ibibi byaba byararusi byiza. Nago ibyiza byaruta ibibi cyangwa se ngo ubundi habamo kimwe kiganza ikindi. Nibyo nanjye nkubwira. Wenda uvuze ngo ibibi byarusi byiza. Ahoho. Sha ibibi byarusi byiza pe. Cyane rwose. Nago naje kumusebya ahangaha urumva gusa nawe arabizi ko ibibi byarusi byiza. Kuki utamusengeye?
akorega usaba Imana iguhindurira umugabo Sha. uguti Imana mu ndakwinginze bushobozi buke mfite narasenze gusa nyine na Satani afite imbaraga rimwe na rimwe afite turabizi imbaraga nyine araturwanya kuko nyine twebwe araturwanya. nta mbaraga dufite nyinshi ziruta ize ariko nanone iyo umuntu ari kubona ko afite ikosa nawe aba agomba gusenga yego akarwanya umwanzi ndabyemera ariko hari igihe aho kugira ngo urwanye umwanzi uramushyigikira icyo gihe rero za mbaraga ze wowe uri kumusengera zihita zijya hasi zikarambarara ntabwo wabishobora ndabyemera uzi ko n'umunyamasengesho hari igihe ahura Atsindwa. n'umuntu ufite imbaraga z'abadayimoni cyane akamuganza zikamuganza ndabyemera rero nanjye naragerageje ujya gusubira mu rugo ninde muntu wa mbere wabibwiye mu rugo ni mama nabibwiye tuzi ko ababyeyi baba mama cyane arakubwira ati mwana wa gumaho wa gicucu niko zubakwa ariko mama yaremeye aragushyigikira bigaragare ko ashobora kuba yari asanzwe hari andi makuru yari afite impamvu amakuru bose babaga bayafite ababyeyi bose babaga bayafite ntabwo navuga umwe kuko bose babaga babizi nta cyabaga ngo ntikimenyekane hose gusa ntabwo nyine mu rundi ruhande yanshyigikiye yego yarambwiye ati ihangane bizarangira ariko nyine ngiye kubwo kutihangana kwanjye bitewe n'ibyo ndi kunyuramo namuganjije imbaraga ze ndabwira ati mama wapi ndaje mama ati nta kundi ngwino ndetse ari kunyanga ntabwo byakunda yarabyanze ngenda ku mbaraga mama yari ameze nk'ari kuhansindagira hanyuma uba wumva akaganga naza gucyura akaza gusaba imbabazi mu rugo kuko uba wumva amaguru bazayavuna se bayavuniye nde ariko ngo mu masezerano yahawe kubera ko yababaje umusaza wawe ati wababaje mushiki wanjye ni uko yahawe ko cyavuga ibintu bitandukanye ibyakubwiye se byabwira abandi kuko yamubabaje erega Sandrine ntabwo umuntu yifata kubwira ijambo rikomeye nk'uko nta kintu mwabanje kuvugana yego shabyo ntabwo nabyinjiramo kuko wenda bafite ibyo bavuganye kuko sinari imari hanyuma tuzi ko umuntu akenshi hari igihe abwira nyirabukwe akamuganiriza akamubwira ati rero mabukwe ntitwabanye nabi ariko umuhungu wawe ndabona biri kwanga pe ariko nanone biterwa no kuba nyina nyoko bukwe hari uwo wabibwira akavuga ati awi Imana ishimwe ishyano ry'umukazana ndarikize hari n'undi wabibwira akakubwira uti mwana wa reka nkomakomeye kuko nshaka kububakira kubera iki nkamuhoza rero utigize ubwiranye uko buko umubwira uti rero ndi gutsindwa gira icyo umfasha nk'umubyeyi uganiriza umuhungu wawe ugire mbese icyo ubikoraho njye ndashaka kubaka waba warabigerageje Sandra ari ahantu nashaka kwinjira icyerekezo uri kunyinjizamo nawe ndi kugitekerezaho njye ntabwo nshaka kuvuga amabukwe mu izina cyangwa se ngo ngire ute nk'uko wenda bagenda babivuga muvuge ngo navuze ibi ngo twavuganye ibi wapi icyubahiro cye cyubaho oya ndavuze warabigerageje kumuvugisha ntabwo nkubajije ngo nyine sinshaka kubivugaho niyo mpamvu nkubwiye ko nguko impamvu mbikubajije se urayizi ni uko buretse gato impamvu reka nkubwire iyo ntekereje kugira ngo nkubwire uko ntekereje ko wenda nshobora kuba narabibabwiye bikananirana nta kibazo reka tukiveho ntabwo biba byiza wa mugani kuba twateza umuntu akaga ntabwo bamwaje ahangaha kugira ngo tube twabateza akaga mu mwanya mutoya ati niko mwana wacu iki n'iki ibintu nk'ibyo ngibyo birwanyiriza kure ntabwo mba nshaka ibintu nk'ibyo hanyuma hari ikibazo nabajije nanone ko igihe mwashwanaga mushiki wa kaganga arahari nibyo ndetse njyewe rega ari wowe ari we ntawe ushaka kuduha amakuru ariko abaturanyi banyu njyewe bambwiye ati muhoza yari yaragowe nawe nabimubwiye nuko njyewe nabwiwe ati muhoza yari yaragowe ati ndetse icyo gihe mushiki we yamubwiye ko hari amakosa yagukoreye yego hanyuma we ko yabiduhakaniye akatubwira ko mushiki we atigeze akurengera mu kiganiro twakoranye niba barakibonye rega buri wese yaza akavuga ibyahangaha wenda nawe umutumiye nanone tugahurira ahangaha habamo nk'ihangana kuko afite ibyo yemeye cyangwa afite ibyo
uzaduhuza nzabahuza kandi ntabwo bishoboka umva nimba ari kuri kamera ntibishoboka musabane n'imbabazi rega twebwe ntabwo dushaka yuko tuzabahuza mugiye guhangana njye ndashaka kuzabahuza mugasabana imbabazi ubundi mukongera Imana ikabashyigikira ntibishoboka nta kintu kidashoboka kubera Imana sandi reka mubwire ngiye kubisengera nimba ushaka kuzaduhuza ari wewe ubitekereje ntabwo bizakunda oya mbahuje se atari kuri kamera aho ariho hose kuduhuza ari we wabigizemo uruhare ntabwo bizakunda ese muho kumva ko ufite urwango rwinshi n'uburakari nta by'urwango siko warakaye pe hanyuma siko yagusabye imbabazi mu kiganiro cyashize ahubwo ati Muhoza ndakwinginze mbabarira tuzabirwanya tubasengere kandi Imana izabasubiranya ntemera se ko Imana ifite imbaraga kurenza Satani hanyuma byibuze muho rimwe na rimwe ujye umuhamagara ukamubaza amakuru ukamuga amakuru y'umwana dore mufite umugozi ubahuza niyo mpamvu ibyo mwigirishwa umwe yavuga ngo nye undi ngo nywa ngese mvugana nawe muracyafite nibyo nkubwira muracyafite umwana mugomba kwitaho umwana arahari sibyo ariko ninjye uri kumwitaho nese kari wanyu numva yamwita hati nta burenganzira mufiteho erega umenye ko Megan atonka gusa yego nese nta nubwo afite inshingano zo kumugurira amata izo ni inshingano z'umubyeyi niyo waba utabana na nyina mwaratandukanye izo zo ni inshingano zawe rero ninjye uri kumwitaho iki kibazo tweta tukibaza akaganga kubera icyo utabasha kwita ku mwana ndabizi iki kiganiro azakireba azatubwira ariko usanze adafite ubushobozi dore birumvikana umuntu nta bushobozi afite nawe waba ubibona ariko ubizi ko abufite uba ubibona aba agomba kumufasha oya ni inshingano umuntu uzaguhakanira ko nta bushobozi afite ubizi ko abufite umuntu aba ashingiye ku ki shamana yanjye muho njye hari n'ibintu rwose nkumva biri kumbabaza ni ukuri kw'Imana hanyuma hari ikintu nabonye ubwe yivugiye ntago ndi kumuremera ko umuntu witwa Keza Sandrine ari we waba arabasenyeye ngo wabateranyije byaba ibyo binari ukuri aramubeshyera na Sandrine ndabizi zari iki kiganiro biranambabaza n'ukuri kwishyiramo umuntu kandi nta ruhare yagize mu kubana namwe cyangwa se no kumenyana no kubatandukanya ibyo bintu byarambabaje kugeza na n'ubu ngubu nta ruhare yigize abijyamo yego gusa wenda ikinamuziza ni ikiganiro nagiye gukorerayo bagafata ifoto yanjye nabo bakayishyiraho bakandika titire ngo twatandukanye icyo nicyo kintu cyamubabaje akavuga ati sinshobora ngiye kubikora bitewe n'ukuntu anzi ati umugore wanjye ntashobora kubikora ni Sandrine wabiruteye niyo mpamvu yagiye afata ari amafoto agapositinga ngo Kigali tufite ibiki n'ibiki n'ibiki umugore we niwe unsenyera ntabwo ari byo ni ukuvuga byatewe n'ikiganiro we wakoze byatewe n'ikiganiro nawe umuganirije ku ruhande yabikubwira yihangane nyine yihangane nta kundi byagenda Sandrine yagomba kwiyakira nyine kuko nabonye hari abavuga ati nawe urwe ruzasenyuka nawe afite umuryango ariko urumva nimba ari ikiganiro ndumva byarakazi nta rwango kandi nzi neza ko nta muri inshuti ni abantu banyu mwakoze ibiganiro ntago babarwanya cyane rwose ahubwo ikintu gihe cyambabaje ni ukuntu we yavuze ngo bamuhaye amafaranga ibintu byinshi ngo kugira ngo mvuge ibintu nk'ibyo ngo njye gushinjura ngo umugabo we muri RIB ko Kaganga yareze umugabo we muri RIB mva birakomera ngenda nk'umutangabuhamya ubwo rero ibyo ngibyo nibyo byatumye nabwo agira izo mbaraga zo kugenda amusebya ngo umugore wanjye yagiye gushinjura umwanzi wanjye ibyo nibyo bintu byamubaje bituma akora ibintu nk'ibyo gusa bari abantu nta kintu ngiye mpfa nabo sindi kubavugira ngo wenda njye kurara ndiyeyo gusa njye nanga umuntu urengana numva nta murenganura aho yaba ari hose ntabwo ari ukuri rero biriya ni cyo kintu wakisabira Kaganga kuri uyu munota ndabizi azagukurikiranaho umudamu wagiye of course agomba kuba ariyo icyo namusaba cyangwa namubwira reka mubwire si ukumusaba
ibyo yambwiye nzabyubahiriza urumva kandi ndabizirikana yego nta na kimwe nzigera ndengaho ku byo yambwiye byose nzahora byubaha kuko byavuye mu kanwa ke ntabwo ari akundi muntu nicyo kintu namubwira ubwo ibyo yakubwiye nabyumva azamenya ibyo mwavuganye wowe nawe hagati yanyu hanyuma murumva mutari gutera umwana igikomere nta by'igikomere kuko tuzamusobanurira impamvu kurizeze nshaho ijya ni ukuri umwana ni mutoya iyo numvishe ibintu nk'ibyo mba numva mbabaye ni ukuri kw'Imana ari wowe nakuganirije ku giti cyawe ari Kaganga nawe namuganije ku giti cye gusa ahantu utandukaniye na Kaganga kamakubwire muho I'm sorry to say this Kaganga we aricuza afite nyine we kuvuga ko ari kwicuza kuba ari kubaho nabi muri iyi minsi hanyuma muhoza we ati ngiye gusubirana ntibyakunda ari naho bamwe bari bushobore kuba bagutera amabuye atese nimba umugabo yicuza umugore akaba adakeneye no kumwumva muragira ngo byose bibazo oya wanera amabuye we rwose nta kibazo n'uwambwira nabi cyangwa se wagira ute nta kibazo ngewe niteguye kubyakira kuko ntago bazi icyo dupfa Kaganga yaza akavuga ibye hano mukumva ukuri kwe nanjye naza hano nkavuga ibyanjye mukumva ukuri kwanjye ubunera amabuye rwose nta kibazo narangije kubyakira kuko sinteze kuza ngo mvuge ngo byagenze uko we nabishaka azaza bivuga oya hari n'ibintu biba bikomeye bikaba wabishyira hanze sibyo umwana akazakorana ibikomere sibyo bikaba ari ibintu biri private ngenda byumva cyane ugasanga uraje ari ibyo uvuze wenda nawe cyangwa se araje ari ibyo avuze ugasanga mbese byise kwimena inda wenda ari ibintu bikomeye gusa nzi ko atari n'ibintu byoroshye ari ibyoroshye sibyo se muho wari kuba warabivuze cyangwa se nawe yarabivuze akavuga ati hari ibyo tutumvikanyeho muza yatahaga atinze gutya na gutya bikarangira ariko kuba uno munsi mutabivuga birakomeye hanyuma abandi nagiye mbona amakomenti ko mwapfaga amafaranga byaba ari ukuri ati wenda umuntu niba bahaye amafaranga bamuhoza ati tukabafasha ugasanga rimwe na rimwe bashobora kuba bararwaniye mu mafaranga abantu babafashishaga ati bigatuma mbese buri muntu wese acukwe hari ahantu byabihuriye kuko nagiye mbona abavuga muri komenti ngira ngo arazisomye ati bashobora kuba barafashijwe bamara kubona hari icyo bigejejeho bagahita bashwana ati dore ko amafaranga ashwanisha benshi hari ahantu byabihuriye ni komenti nyine z'abantu kandi buri muntu wese afite uko yumva ibintu si byose hanyuma muho hari abantu benshi babakundaga bagakunda Kaganga na Muhoza ejo bundi ndumva hari abantu benshi bababaye nakumvisha amarikodi y'abamama bamwe atese niba Kaganga ubona ko asigaye ameze kuriya yarabaye nk'umusazi kubera umugore we ati kuki umugore atagira impuhwe iyo ubibona wowe ntabwo wumva ufite agahinda ku mutima byibuze yo kuvuga ati ese niba umugabo wanjye bimeze gutya kubera njyewe nagize impuhwe ukumva byibuze umutima ari cyo ugusunikiriza ntabwo ndamenya ukuri kwabyo kugira ngo bibe byanshitura ngo numve ngize emosi ntabwo ndamenya ukuri ntabwo uramenya ukuri hanyuma uyu munsi Muhoza usa naho ubona mbese ibintu byo gushaka utabikeneye cyangwa se hari akantu wambwiye ngo nagize ibikomere byinshi hari umumama wambwiye atese Muhoza ko ashobora kwanga Kaganga none atakazasanga wa mugabo w'umusambanyi ati Muhoza mubwire yihangane ni umumama umwe uba Belgique ati mubwire yihangane ko ashobora kwanga Kaganga ko ashobora kuba mukubita urushyi n'urugero ati none akazasanga wa mugabo usambana agasambanira no ku buriri bwe cyangwa se akanasambana akabimenya ati mubwire rero yihangane ko ari ukuzubakwa hamugana ko ushobora kwanga umwe ukazashaka n'undi ugasanga nawe nuko bimeze ari umugabo nkeneye ntawe ukeneye unese wumva naba koko warabyikuyemo utazongera gupfa gushaka erega ntabwo ndatandukana ntabwo mubizi ibyo turi gutekereza nibyo nakubwiraga rero n'ejo dushobora kumva inkuru nziza mukatubwira uti Sando erega ibintu byaciyemo twasubiranye twiyunze twabonye twapfaga ubusa si byo se ubwo rero nyine baba bihanganye kuntekerereza kuko ntabwo bazi ibyo ndi gutekereza gukora cyangwa se nyine
ntabwo bazi ibyo ndi gutekereza. wa mugani cyangwa se ibyo natekereza byose ntabwo naza ngo mbibabwire ngo bivugira, cyangwa se wenda ibyo bakumva nibyo naba navuze, ibyo ntavuze rero ntabwo bazabimenya. dusa n'abagana ku musozo, ni ikihe kintu wabwira uyu munsi abantu bubatse bakaba bari mu rugo banezerewe, cyangwa se wa muntu ushobora kuvuga ngo ngewe ngo sinatandukana n'umugabo ngo reka ngo niko zubakwa, ariho rimwe na rimwe njya mvuga ati se ubona umuntu afite intention yo kuba yakwica, kuki mutatandukana? Bamwe ati hoya niko zubakwa, ni ukwihangana, ni ukwikomeza, ibintu nk'ibyo. Abantu bavuga ngo niko zubakwa kugira ngo wenda ube wanarupfiramo wa mugani, ubafata gute muho? wa muntu ukubwira ngo niko zubakwa nyine akakumvisha, bitangira uvuga ko ariko zubakwa ariko nyuma ufata umwanzuro nyine, nabo ntabwo barahura n'ibikakaye kugira ngo bumve ko nyine bishobora kuba nk'uko nanjye bimeze. Bitangira uvuga ngo niko zubakwa, ntabwo ari uko nanjye uko zubakwa nakuvuze kenshi. Rero ntekereza ko atari bo bonyine bagezweho nako zubakwa, kuko nanjye niko zubakwa byangezeho. Hari ikintu rero kiba ngombwa ko niko zubakwa usigara aho ngaho. Nibihe bihe ujya ukumbura muri kumwe? Ibihe njya nkumbura ibihe turi abageni, ibyo bintu numva nibuka, ibindi bintu nibuka nkumva ndabikumbuye, ni ukubona Megan ari kumwe na papa we ko yajyaga amwoza, ibyo nyine nkumva biranejeje. Rimwe na rimwe nyine hari utuntu yajyaga amfasha nkumva nyine ndanezerewe, numva ko ari ibyo nibuka. Dusoza rero, ibyo byose wibuka bituma usubira mu rugo rwawe? Ibyo rero ni nacyo kintu nashakaga. Urumva ibyo bintu byose ukumbura ni ibintu byiza, si byo? Uretse gato nsoze ni cyanyuma mvuze imita nanagenda. Ukumbura papa ari kumwe n'umwana ari kumukinisha ati yo mon fils ma fille n'umukobwa ma fille, sibyo? Akamukinisha, sibyo? Ugakumbura twa tunejyaga gufasha ati sheri uri gwati birayizana nanjye ngufashe, sibyo? Ugakumbura mbise ukuntu yajyaga gusetsa. Utwo tuntu twose tugukomange ku mutima dutume uvuga uti ibi bihe ndabikumbura, reka nsubire mu rugo rwanjye. Kandi koko Imana ibigemo. Ngiye nicyo kintu nanavuga. Nyine urabivuga nkawe, urumva kuba nanjye mbikumbura ntago ari uko ibyo ngibyo bitaganze ibibi, urumva? Ariko ibyo ni bike kugira ngo biganzwe n'ibyiza, nako ibyo byiza ni bike kugira ngo biganze ibibi. Yego. Rero ibibi nibyo biri kuganza ibyiza. Rero Megan yihangane, cyo nasoza mvuga. Reka dutashye. Bayi nyine nakundi gusa abakunzi bo ku Gasaro sandi nari mbakumbuye, nari nkumbuye kubona shanda bakunda pe. Nukuri ubitekerezeho, sibyo? Ndabitekerezaho kubera nge, ariko uzareke n'abahuza atari kuri kamera, sibyo? Kamera itarimo ntago erega ibintu byose ntago ari kamera. Namwe ntimukagira abanyamakuru injara, ntuzamuze kubera wowe. Yego, bye. Gasaro TV.